Alright, rekambanze ngusuza hano swerereye ni Blaise Jacobin ndetse na DJ Colombe turi the play team angaha ndagira ngo unkuramutse aho wabuherereye hose ariko rekamere iburyo bwanje burya ladies first Jacobin waramutse neza dore kare bwo tukibona umeze uteste meze neza fresh fresh aha Colombe be quiet ayimbazwe umeze neza na hari kintu kimaze iminsi kivugwa ko akavura kabuze ariko wenda bonu sa neza banza navumbi mugira muri karitsiye kabisa ntaryo neomva ntagari ni drip do very drip no kuva mubwiza jamu wone alright reka twihute cyane ngira ngo babibonye tugitangira hari kintu bita iyo twatangiranye umuhanzi turi bukoresha uwo munsi ngira ngo ububona n'indirimbo ze nyinshi zirenze imwe ni n'ikintu kiza cyane aha ngaha rero ngira ngo wabibonye ko Lil G ari we turi bwakira uno munsi abakunzi ba Lil G Lil G niwe wa mbere uvuga kari legend ibintu byinshi turi buganireho mu gihe abamaze no mu muziki ndetse n'ibindi byinshi nyine ku muziki we tugiye gusubiramo ndetse tugira n'imigabo n'imigambi dore ko iyi minsi hari ibintu byo gukorana n'abasaza gukorana n'ababa n'ubundi sanga nyine urigende bwe burimo n'ibyo birimo cyariko abakunzi bacu ntagari bwo bakibimenya cyane ko twari twabivuze kuva kare ko cyangwa tuna postinga bakabona ko abatumirwa dufite uyu munsi uyu munsi ni umunsi wo kwa kane ni umunsi nyine ndatekereza iyi show njyababwira ngo iyi show n'uyicika ariko iyi ngiyo n'uyicika uraba kabisa reka tuanze dusuza abanyeshuri bose abanyeshuri b'abanyeshuri nyine basibiye batabishaka no kuvuga ngo bitewe na coronavirus aho gasanga ababaga bambere nababaga banyima byose barasi barabose reka tuanze tubaramutse nyine noneho tite tunikomereza reka twihute cyane duhite tuza twakiriye Lil G umwe mu bahanzi bamaze igihe kinini dore ko baje ari abana bakiri batoya bakiri mu ngimbi ubakaba ari umugabo yaje ameze nka Justin Bieber ariko ubu ngubu agiye no gushaka urumva rero ni ibintu byiza cyane reka tuze mu kanya twakiriye Lil G Trezor. Alright, turabona ko duhise twigarukira twihuta cyane na Lil G reka mbanze mwakire Lil G karibu ba eh murakoze cyane kabisa iyo ni amahoro ya kuri trip zawe njume neza ntabwo reka nsabe Jeff adufashe mbere ku nkweto kuko bundi dutangira nyine na tukanza tugahera ku nkweto tukazamuka none tureba umuhanzi ahagaze ibiciri ngana gute ariko estima tuna ngari ngombwa kuvuga ibiciri byose eh nta kibazo nsabe Jeff adufashe icyo kintu noneho turebe neza akuru kweto Lil G amakuru y'imisi ba biragenda cyane na mahoro nindi mo ndavugana ni Jacobin no kwiye kwitanyakira Jacobin yabura leze harukuru oya nagarukoba none se nsebwe ngo we go baze mwakira ariko nyine harukuntu ariko nta kibazo nubu wa mwakira nta kibazo none se ko turakwakiriye muri mu rugo nubu wa mwakira na nagari bintu yari byata oya ratawe gusaza naje kandi nishimiye kuba mari urakoze kugira kubijyanye ahanini na muzika dore ko muzika imaze igihe kinini Lil G umaze kumara imyaka ingana iki ndetse urumva uratangira igihe wahereye kugeza uyu munsi tuvuga natangiye hashize igihe kinini cyane ubu ngubu ugiye kuza imyaka 15 muri industry natangiye kuririmba ubundi muri 2005 ariko officially mpitinga mu kwa 12 kuwo mwaka so rero ni inzira nini cyane naciyemo harimo ya freestyle competition harimo yo kujya gucakisha nyine kugira ngo nyine nayo urumva ntago byari kunsangaho nari ntuye ikindi navuga wenda iyo nzira yo ntiyari yoroshye ariko giye naje kubishobora kuko iyi misozi yose iri ahangaha ruguru ya hano usa nko bita Poirur hari aho se ubundi ngiye mpaze mpagenda n'amaguru njya gushaka ubwo nabanje gushaka umuntu witwa Gaskizi ntibyaza gukunda ako kanya kuko bari bavuye muri Kenya bari bafite indirimbo yitwa Bakobwa b'i Kigali muri beza so bari bafite kwitoringa rero iyo album yari n'izindi za ndagukunda n'ibiki so rero ntabwo byahise bibasha gukunda ndongera iyo nka professor iyo plan one ibiranze mpita nshaka iya kabiri rero niyo nashyize imbaraga nyinshi cyane nafashe ya mpano yanjye noneho nyigaragariza abafana njya muri stade yari arimo Mahoni Boni yari arimo n'abandi arimo na Ice V DJ Miro rutse kwita Imana Rest in Peace bose ndabatsinda none ubu abandi najyaga gushaka bari batangira kuza banshaka mboneho
aka kantu sinzi ne microphone yangireho neza kubanga bw'ibyoma badufashe arakanshaka kuvuga kuko nakantu kajyanye n'ibingi bitutarenga tutarenga no page by the way kare ugeze kuvuga yuko ino show ile exclusive hari kintu warushingiye urakizi cyangwa oya kibwira abanyarwanda nanye hari ibindi nzi okay ubwo rero ndumva twatwikize mu gaseke we nkaza kubivuga ho nyuma oya ndumva ho mwanya wa mugani ya kubera yuko nk'umuntu uri kureba BTN TV hari indirimbo yanjye yitwa nimba umugabo yagize ikimumarira hari indirimbo yitwa agaciro agize ikimumarira hari indirimbo yitwa ariko ntago ndi bujye kubivugaho mu buryo bwo kwitaka cyangwa se kugira gute n'uyu munsi turacyagerageza tugakora kare ndi kureba TV nagiye kubona mbona ntago ndi wivuge ariko uwo muntu wenda muvuga nagiye kubona mbona abafana baranyandikiye barampamagaye ati se urimo ureba televiziyo ni nabwira nti ndimo ndayireba njyewe nabyihoreye kuko nsanzwe mpura nabyo cyane abantu bankasa ariko kunkasa nzi neza yuko hari ikintu nibitseho cyangwa se nkomeje gukora nta kintu biba bintwaye ariko byari byabaye too much hariho n'undi witwa Decat Vivo nawe wari watangije ibi ngibi abikoraho muri ku cyumweru muri no weekend ishize so abantu bazi umunyamakuru kazi witwa Warda byari byose mwanamubwira kareba TV ntago ndi buvuge televiziyo akorera kuko iyo televiziyo iyo televiziyo yo ntago nta kibazo mfitanye nayo ndetse na Warda nayo nta kibazo mfitanye nayo ariko yabivuze nka Warda apana nk'icyo kinyamakuru akorera so Warda yavuze bakoze debate Warda aravuga ngo Lil Jing ngo ntago ari legend ubwo urumva Decat Vivo yaravuze ati ese Lil Jing ni legend cyane upcoming urumva impamvu iyo ngingo twavugaga nanze kwirenga ntaravuga uri kumva jyewe nkanjye Karangwa Lionel abantu banzi niga muri Saint Joseph banze uburyo nahasurinze kurinda kugeza ntago ndiwe nka wa mutipe ujye uvuga ngo Rayon Sports ngo ibiki n'ibiki n'ibiki urumva ariko ndiwe ndavuga fact umuntu nzi kera n'uyu munsi ibyo byose azikina amari umuziki so nka Warda ugiye hariya ugakoresha debate ukavuga uti Lil Jing ntago ari legend ntago arakora ikintu n'ikinyi kirunaka nyine nagira ngo mwibutse ubwe yaje kuri studio ubwawe reka ndebe kamera niba mbona abanje gusaba microphone ibiriho ubwawe Warda waje kuri studio round music ushaka interview iyo interview ndayifite na wayishyize kuri YouTube nushaka ndaza kongera nyiri posting urikumva nakoze akantu gatoya tu kuto article nka tune urikumva ntago biba byoroshye waburyo umuntu agusenye uhita umwereka ko nta mwana ihagarika kukabari so icyo kiganiro nagishyiraho kuva kera ankenera nyifashisha ngiye mufasha mu kazi ke urumva no mu kiganiro ubwe ntago ageze abasha gutandukanya old school n'umuntu ukora old school urumva hari njyana ya old school hakaba n'umuntu yes we rero ntago yabashije kubitandukanya ntekereza yuko atari afite factors zo kungereranya mu buryo bwose yagereranya kuko singiye no kuba ko abahanzi benshi mu bahari atabona n'uwo yakina muri old Disney buraze imyaka icumi I'm sorry kubivuga kuko jyewe inyuma y'aka 15 natangiye mvuga ndacyagerageza sibyo byo byose hari kintu abantu baze so kiriya gihe rero iyo nza no gutera inda muri 2007 umwana wanjye wabakorana kuri televiziyo byumvikane ko umwana wawe ko kabisa benshi reka tureke Warda so jyewe umva nkubwire breze muri make ikintu nshaka kuvuga nanakomeje byaba byinshi jyewe ndi umuntu ufite ikinyabupfura narize n'ubu ndacyaminuza ntago nshobora kuza kuri televiziyo irebwa n'abanyarwanda benshi ngo nkoreshe amagambo mabi ahubwo ugerageza kumvisha umuntu ikintu runaka hari abahanzi benshi n'ejo bundi naganiriye n'undi uko se ntago namuvuga hano uwo muhanzi ariko arazwi yahoze muri groupe nini cyane y'abaraperi ambwira nawe uburyo ngo nkotoye kumubwira ko naje mbere ndamubwira ariko nyamara natwaye award ukiri Nyamirambo ntwara ibi n'ibi ahubwo njyewe ndakubaha ko nawe waje ugakorera ibyo ukora kuko ibi dukora iyo uri hano kuri BTN twese turasenyera umugozi umwe wo kubaka iki industry ntabwo turi kugira ngo uvuge ngo bitangire iyo pasono ngo ikiganiro cya breze ngo ibiki kubera ko no so rero byumvikane neza ubutaha n'ubu umunyamakuru umunyamwuga ntukajye ugaragaza amarangamutima yawe ndasoje Warda ubutumwa bwamugezeho ni n'amahirwe kabisa kuba wenda bumugereyeho ku gihe ahubwo reka twihute Lil Jing hari nyuma y'iyo myaka yose yari cyaje kuvamo
Sound Music. Yes. Aba producer banyuzemo ni naita studio yawe. Yeah. Producer banyuzemo bo bamaze kugeza kuri bangahe. Ese ubufite wowe mu producer mu studio yawe? Mfite aba producer benshi ugeranyije kuko Junior ni wayifunguye. Urumva nabyo ni bimwe mu bikorwa umuntu yagerageje kugenda akora kugira ngo wenda agire cyakorera industry. Junior rero twamaranye imyaka ibiri mbona atari ngombwa yuko wenda aguma mara umwe ngenda nyarageza no kuzana nabandi. So uyu munsi ariko none ikintu gihari hariho kuvugurura. Hariho kuvugurura no kuvuga ngo niba nkoze nk'amahiti nk'atanu amafaranga ntiyinjire mu buryo bwabungana nayo mahite bino mu bintu byagiye bidindiza industry imwe na rimwe ugasa nk'umu producer runaka akaragana akubwira ati rero mpamvu nagikora indirimbo imeze nka tukabyine umuntu uko baryaga amafaranga bonyine icyo cyo ntagaricyo tuba dushaka ni kuvuga ngo niba Round Music ikoze ikinvesti sa umuriro ibiki byose muri bo namwe ibintu babiri hano ntaga ni ngombwa yuko nzabona amafaranga ashize ameza ne ufite hit so nicyo kintu rero ndivumvuguraho aba producer bagerageza no kuzamukiramo harimo witwa Crack afitemo na album yanjye n'umuhanzi ndiho nzamura yitwa John hamwe n'undi wa muri Canada witwa Golden Boy so rero umuntu abakikora tu nta bivuga ko wo muri Canada akora project ze n'undi mukazi utunganyiriza Kigali arohereza yohereza amajwi nangi kuba nda producer nkagerageza ibyo namukorera bishoboka vuba nkongera nka mu masteringira kabisa birumvikana ni namwe nziza mu Rwanda niba tugeze abantu ni sawa cyane kabisa nari ngiye kwibaza ngo noneho DJ wavuye muri iyo myaka ari abantu benshi yaryohereje ubuto hari message nakiriye ubutumwa bugufatiye kapo n'ukuri wa turyohereje ubwana ati nimba umugabo cyari bimeze neza cyane ariko kuva kuri iyo myaka yose kugeza uyu munsi muri iyi minsi niba nza kuvuga ngo uri urabiharaye cyangwa nibyo wahisemo gukorana n'abantu bakuze mugasubiramo indirimbo ni iyo kata uri gukoresha uri kubona itandukaniye he nuko waririmba wenyine cyangwa ukaririmbana nabo turi kubona bari kugenda muri no minsi yeah ni steps iyo uburiya ubona yuko hari indirimbo nyinshi runaka wagiye ukora ukashaka noneho kugenda ugaragaza n'ikindi ubu ngubu icyo ntarakora nanjye bwanjye nemera ni collaborations zitari za hafi kuko hano hafi duhura n'abafana iyo nk'ubu nigeze kujya ibugande gatoya nshaka kwihakaruhuko kamezi nk'atatu barabizi muri 2010 ariko niho nasanze byarakomeye cyane habinyamyaka kuri twa bya The Blink Magazine iki surumva ndashaka kuzafata imipaka yo hakurya nka za Jamaica ariko n'abantu bakuru nibo babanjirije iyo step nuvuga ngo niba narakoze indirimbo nk'agaciro muri parliament nkakora indirimbo nka nimba umugabo ikenspira abana batoya nkakora indirimbo nkanyagera nseka mu makwe bamavenge niki uyu munsi ndareba nkavuga nise wa mugani niki kintu wa muntu wankunze kera wa magana atanye ndavuga ati ndabona noneho naho bitandukaniye na bya bindi niki ugerageze no kugenda abenshi babyita no kuzima urumva niba tuvuga ukoranye n'umu legend n'ubundi ukakomeza n'ubundi uvuye kwa mavenge uje kwa John wende ejo bundi uzajya kwa mukuru arinda ejo bundi ni turangara ubu tu wende ubwiye nani ndashaka kuzabaza n'umuntu witwa Victoire Victoire so rero ni mubi ari mu bantu nka babiri mbura kugira ngo yo step mbenyire no kuvuga ngo ni ikintu nshaka ko nivura gukora muri uyu mwaka wa 2020 nabitangiye 2013 ariko habaho guhita nshinga studio kabisa njya kwita kuri business cyane nanjye bwanjye kurumva nanjye mba n'umuntu ugomba kwitaho so ariko rero uyu nguyu John araza gukurikirwa n'abandi nka babiri nibura kugera nko mu mwaka utaho muri sama urumva rero uduseke tuba duharari twinshi icyo kintu ngusubije ndumva muri makeya nashatse kugira ngo nereke abantu yuko mu ngeri zose nta hantu hashakira riringo mu buri kuvuga ngo ubaye uriyo kuri iyo uri ugeze kuri iyo step ariko n'ubundi uzakomeza ukore nk'ibisanzwe yeah of course kuko mfite album yanjye nanjye bwanjye iriho indirimbo navuga yuko zirutizo nigeze nkora kuva naba ubundi ubu ngubu mba ngeze hahandi nyine ndeba niba hano hatangiye kuzimva nkateramo kanta reka twihute hari indirimbo uherutse gushyira hanze ariyo navuga ko ahanini ari niyo mpamvu twakugizeho igitekerezo tukagutumira ivuga uri kumwe na John ayiwanyanja we watuje nkiyambukira iriya ndirimbo kuki wahisemo ko ariyo mwahita mukora nuko ariyo yabaye hit cyangwa nawe hari ikibazo wari ufite cyo kuyambukira kuko njya numva ko ino ndirimbo yari ifite ibintu bijyanye no kuba umuntu wenda yari ari hakurya y'uwe batabasha kubonana n'ibintu nk'ibyo ngibyo wowe idea yo kugira ngo abe ariyo muhita muzana byagenze gute ngiye ubwo urumva ntawe nari guhurira n'iyo sije kuko nari impari kereka wenda kereka iyo tuvuga wenda bya corona covid 19 byo wenda hari ukuntu umuntu
urumva bajye bafata abantu benshi bakabereka itangazamakuru ti aba bantu bisha amabwiriza ntabwo wari kubura umuntu w'umusane niba rwose ariwo nzi ejo bundi bicaje kabisa na gakabutura namunyuze wanyu eh urumva ni ikibazo gikomeye so rero nk'umuntu w'umuhanzi nari naradepye ntabwo nashaka yuko bazaba gati wowe umuntu ugomba nk'abandi navugaga ugomba gutanga urugero rwiza ari kubika person ukicikira umujisho kireba ntago bishoboka so naragerageje ku giti cyanjye mbyitwaramo neza ntago naguhurira niyo sijenya ariko John we twayihisemo kuko ni imwe mu ndirimbo zahitinze no muri legend nawe wa kera nange nakunze ariko noneho abakuru bacu n'ababyeyi bacu baramwumvaga ariko batamuzi abenshi barabaze ko yanapfuye eh nange niko yangize kabisa so rero ntazi arazifite ariko iriya niyo yahitinze cyane ihurirana na story yuko rero yigeze kujya muri gereza yigeze kujya mu gereza nicyo kintu wenda kinyanja uvugo wenda yavugaga ariko none nange kugira ngo nsanishe neza mukubitiramo kare aga flow kabisa reka tuanze tukumbe reka twihute cyane mwibutse kari the play kuri BTM TV tukumwe na Lil G amuba legend dufite bamaze imyaka myinshi muri uyu muziki dore ko yaje ari mutoya cyane ariko ubu ngo bamaze kuzana nyine ahari ubwana ahaje ubwanwa reka twihute Trezor aha ngira ngo wamubonye Lil G ko akoramo nubwo indirimbo ikiri lyrics cyangwa se kiri mu magambo yanditse ariko ibi ngibi biraza video nayo Lil G ariko video rayo tugeza urya kuko abantu benshi barayikeneye abantu bari kutubaza ati se burari Lil G nabaza bayambaye nk'abaviye nyine nka kuri eh mu bikorwa byose nyine umuntu abariho bategereza naga surprise tu eh nanjye bwanye nabanje gukoraga script kuko byose ndabyikorera mbanza kureba nyine ikintu kizaba ari ingenze mu buryo bw'uko abantu bazabishima kurushaho so ntekereza yuko nabiharira mu gaseke ariko iraje mu minsi mike nyine bivuga ngo ishobora kwifite icyumweru cya bibiri ariko iraje ntagiri burenga icyumweru wenda n'igice kabisa yes nta kibazo reka twitegereze Lilji niki wisabira abanyarwanda muri rusange kugira ngo bazaje banemera ariye bemera ko umuntu yari legend ikiyavuye mu mwuka cyangwa sije yitahiye bitunguranye ngo bakabira kandi ibyo tutagishaka ushimire umuntu akiriho yumve ko yakoze neza ibintu bigishoboka Lilji niki wibwirira abanyarwanda muri rusange unabashimira icyo nababwira muri bo ku giti cyabo bakunda umuziki barawuzi uyu munsi niba umuntu yarabashije gukora ikintu wowe utigeze ubasha gukora wenda ukiri kugerageza gukora uje umwubaha ubimwubahire kuko ntago biryo umwe ngo bijye kuwundi uri kumva ni impano nyine bari impano y'impamvu bayise impano warayihawe so rero mwebwe nk'abanyarwanda mujye mukomeza mudukigikire iyo umuntu ahari nyine ntimuzashima nuko wenda wa mugani tutakiriho cyangwa iki mwebwe mukomeze mukunde umuziki wacu ntihakagire umuntu ukwishyiramo ikintu kubera wenda biri personal wenda wowe ngo wumve yuko nawe wakacyumvishwa nguko koresha ubwenge bwawe ukomeze ukunde umuziki nyarwanda abahanzi bashya nabo ni byiza bakomeze bakore ariko twese dukomeze gusenyera umugozi umwe tu kabisa ni byiza cyane rero ukireka mushimire ndizera ko video niza nibwo tuzanakwakira neza kuko dukeneye aba directors bazaba bakoze n'ibindi byinshi tuzaba n'ubundi wenda iyo minsi unyuze modore ko udukora iryo twura duhorana ari giye wazaza utuzaniye ari ne directors kabisa tuzaza video niki video yo niza n'ubundi tuzongera tukwakire n'ubundi nta gihindutse kuko ahanini twe turi TV guys nago tujya dukunda ama lyrics cyane ya niko bimeze shakira video bro nta kibazo ukireka mushimire turi kumwe ubutaha reka bibitse kari de play kuri BTM TV aha ngaha twe twakiriye Lil G ariko igihe cye kirageze turamuherekeje